Yes, sir. Maneko w'akarere mu ibanga rikomeye, reka z'abasuhuza ariko simuzabivuge. Abasivili. Shana. Sir. Do. Murabyinira va va. Kubyina ubyinira bazi agaciro k'amaguru, harya ngo abyinira inzoga. Kigoryi we, kubita ibintu by'ibinyafu kosi iri kosi bariho na G-Taff yenda kuza, niba bizakunda, niba bitazakunda. Hari umuntu. Ibyo byo nanjye simbizi, turi kumwe tuzaba tubireba. Umwana. Yes, sir. Naje ku ikosi. Yes, sir. Naje ku ikosi. Yes, sir. Byo gukora iki? Kwitangira igihugu. Ko mutinda kuvuga muri utunyamasyo? No, sir. Sha, ntabwo mbumva neza kabisa, ntabwo mbumva neza. Noneho ndabona tutumvikana neza. Hakuno. Yo kunshakira umunara, sibyo? Yes, sir. Ndumva ntarimo ku Network zabuze, bagushakira umunara. Umuntu umwe. Ukuntu aba afitemo n'utuntu twa gisirikare, si muba mutwumva. Hakuno banza bubakisha umunara, mwa bakinga mwe. Eh? Wanyuze kwa ko babyaye utunyamasyo? Izo ni insinga ziri mu kwaha kwawe cyangwa wowe waje kudutura umwanda wawe? Incakwaha zimeze nk'uruzitiro rw'irimbi, bakinga. Ufite ngo abdominaux shanga na siporo mwajemo, mwafashe imyaka myinshi imyitozo muze guhangana nanjye, siko bimeze? Wowe ibikapu ni iby'iki? Ibikapu Rebe. ndetse ni iby'iki? Wowe network zatangiye kwareka se? Yes, sir. Network zabonetse se? Yes, sir. Ndashaka kumva nyine, network zabonetse se? Yes, sir. Aracini siko bavugara, aracini. Network zabonetse? Yes, sir. Network Hakuno yatangiye kubaza iriya rwiziringa, nimba ari rwiziringa, nimba ari rwikunenga. Chini, ka chini. Hasi kacini. Usonga bane, shaka umuntu wicaranye iwanyu undi mwegere. Kerane kwa kundi umuntu ashyira amaguru mu yundi, kegerana ku rwego rw'ikimbere, mwegerane mwabakinga mwe hakuno. Egera mugenzi wawe, egera mugenzi wawe. Gasore, ukuntu njye mba mbona afitemo akantu, nabisomye ahantu ku mbuga, nimba ari byo nimba atari byo, ngo ni maneko mu ibanga rikomeye. Nimba neka ibiki bye tuzabimenya, sinzi njye. Egera mugenzi wawe njye. Simujya mumubona ku mbuga? Do hakuno bibutsa kugira ngo iyi filime Anyuramo aho ikikugeraho ku gihe. Egera mugenzi. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, harya ni subscribe, s'abonner kuri Precision TV, waba uri mu Rwanda, waba uri hano, kinga. Umugingo, rambura amaguru, buri muntu narambura amaguru, mwegerane, mwegerane. Waje hano yambaye Air Force. Yes, sir. Nimba ari Air Force, nimba ari iki, nimba ari All Star. Yes, sir. Muvuge ngo Yaje ku ikosi. One, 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 one. Nawe we? Yes, sir. Nawe we? Yes, sir. Murashaka ikirere ibyo? Ababyeyi banjye bararya bakaryama. Banza kubashyiraho ka morale. Bararya bakaryama. Naho kuviringita byanciye amatako. Naho kuviringita byanciye amata. Akaririmbo ngatuye abasirikare mwese. Bararya. Ba dizata muri kureba iyi filime, mwatorotse ku rugamba, bakabatuye. Dore na chéri wanjye barimo baramutotora. Dore na chéri wanjye barimo baramutotora. Naho njyaho mpagaze izuba ryamennye amaso. Naho mpagaze izuba ryamennye amaso. Mumeze mute? Meze neza, sir. Mumeze neza? Yes, sir. Habari zenu? Nkuko nababwiye, ikosi rigiye gutangira, sibyo? Yes, sir. Tugiye gutangira introduction. Nimba ikosi rigiye gutangira ritandukanye n'uburyo amaze kubakaranga, ni kwa kundi umumama yagutimbaguraga akakuvunagura agataha ngo singa ukoze wose uko araje mwivuganire, amaze kubaviringita arabananije. Hari. Kosi rigiye gutangira, kinga gende mubanze muruhukemo gakeya, kiye kuruhukamo gakeya, usinzi ni iki? Rebe filime bahise ngo iki? Military soldier. Chéri. Kumbe tuve twigarukire hakuno, hari umurara do aragita kubita kuri ka kandi. None ndebera amagezi saa 9 z'amanywa. Chéri, urabizi n'ibindi ubu tuvugana, ubu ngeze aho ngomba nyine, tuvugana ubu ngeze aho ngomba kujya gutinjya kujya kuri kosi. Ikintu cyo kugusaba ni ikintu kimwe cyonyine. Uramenye, uramenye, ntihazagire igitangazamakuru icyo ari cyo cyose, bano bantu b'aba social media, sinzi bazi kukubwira ngo umugabo wawe ngo bimeze bite. Uramenye, ucire birarora. Ubu ngiye kuba gukorera igihugu, ngiye kuba umusirikare. Eba wumva, ni ukuvuga ngo abasirikare aho bari hose ndabasuhuje cyane, ingabo z'igihugu z'u Rwanda hose aho bari hose ndabasuhuje cyane, ngasuhuza abapolisi, ngasuhuza Icyo ndashaka ni aba social media gusa, ni social media wapi? So shusho babitekereje bansize. Njyewe icyo mubwiye ni ikintu kimwe cyonyine, kirabirarura. Yasigaye akumenya jitafu byamubera kuba umusirikare. Uzaba Twanwa nk'utwa Hitireri ntimuba mutubona. Ndekura, ndekura. Uzagaruka? Njyewe nzagaruka chérie, nzagaruka. Njye ikintu ngiye kongera igihugu. Yes afande, urahagarara rwagiye icyo tugutegereje. Umva be, warizi kuno viki Civilian, ibi byose. Hakuno ibyo ni ndi ibiki? umusitari. Ariko njyewe ndi umusitari, baranzi. Umva confidence. Ibi byose by'ubusitari ngira ngo bifashe umwanzuro. Umva confidence, umva confidence hano. Civilian, byose ufite ni ibiki? Ibyo ni ibiki wa mukinga we? Ibi ngibi, njye ndi umusitari. Ariko njyewe barananzi, njye ndi n'umusitari, uzanabaze bazaguhe n'umufano. Ibi byose by'ubusitari ngira ngo bifashe umwanzuro w'ubusitari, utandukana n'igisirikare y'afande. Kare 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 kare. Ntabwo ibi nabikoramo byo rwose, kare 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 kare. Kadata we. Ntabwo nabyemera. Barakubeshye. Jitafu afite ukuntu ugiramo utuntu tw'uduconfidence tutamaye agaciro. Kuva gukambuguruza nari na numvaga ko ndi umusitari. Numvaga njye ndi umusitari ariko. Bivuze ngo ibi byose ugomba kubikuramo, ukabimo bakabisubizayo. None se ko umugore wanjye yagiye, ndabibika, ariko nzabyambara ndi mu kigo. Bikuremo vuba wihuse. Hakuno urebe do gize gutya, kumba bo bahaye akaruhuko baje hano. Do. Shabona kosi ntibyoroshye waraye. Baje ku ikosi, nimba ari ikosi ry'ibiki, nimba bagiye kujya kurwana uruhe rugamba, ibyo njye ntaramenya, ariko ubwo muraza kubimenya turi kumwe. Byoroshye ariko ntisaze imana. Ariko ubusabwa nyine ugukomera, ugashikama, ugakora mwana, nta bintu byo kubibwira ko kumwita. Semani, iriya nkuru bafande bavugaga murayumvishe? Iyihe se? Jitafu agiye kuza hano ku ikosi. Reka reka. Amaye nk'ahubwo yamaze kuhagera. Reka reka, jitafura wishwe n'amatabu, urabona yashobora rino kose? Wowe ko warishoboye se? Njyewe? Ikibazo se wa mugani we ko yarishoboye? Ndirimbo ya ndirimbo ngaragitosa. Uwo nguwo. Reka reka, ntabwo nabyemera. Jitafuriya nabonye kuri RIB bari kwandika ngo bamufunga. Uwo nguwo niko se? Ubwo ngubwo ntabwo uzi kandi hose mani indirimbo ze ndimo ndanyura hano nkabona utwari turimo turebyina, nkabona abameri, nkabona abakecuru, nkabona iki, ahubwo akigera hano natwe tugomba kubanza tukayiva. Oya, umva mureke Akayivimvira, bagiye kwiyakirira umusitari. Kuko n'ubundi nari ndi kubona. Jitafu yari arimo abwira afande ati: "Ariko njyewe buriya ndi n'umusitari afande, ntunamenyere, njyewe buriya nkurusha na hit, barabizi, njye nta mfite hit nk'inyanya z'ibimene ku isoko." Ukubita kuri ka ndi Afande. Indirimbo shango zifite ubutumwa. Njye n'umugore. Hari na Jitafu ufite ubutumwa, muri kumubona. Turiya civilian ngo akerejwe n'iki? N'umugore wanjye nari ndimo ndamusesa, amubwira ngo ngiye ku ikosi, arambwira ngo reka reka, ngo ndi bukurekure. Uzi ukuntu nahatije kugira ngo Ubundi ufite ikihe kibazo? Umugore wa fande, iyo umugore wanjye yarambwiye ngo wowe, ati yarambwiye ngo Fande nayo yarumiwe dododo, ukuntu kiba kiri kwidunda imbere ya ba fande n'ibintu by'ibidiredi by'ibinyogosho utamenya aya ngo ni intozi zurira urugi do. Jita, yes afande. Ngo umugore wawe? Ii none gutotobeka. Njye nikundira umugore wanjye, ariko njye nta kintu mwaza mumbwira we. Yamura cyane cyane muri training. Ezegre kitabwiye ziringa. Umva, bamubwiye inspector. Cyane cyane muri training. Wumve, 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 wumve hakuno, wumve, wumve. Ngo umugore wawe? Ii none ayo afande ko ndarimo gutotobekana. Instructor Rwiziringa uzamura cyane cyane muri training. Ezegre kitabwiye ziringa. Ngaho Jitafu erega ibintu bye si ibi. Ubura ahantu henshi cyane hatandukanye. Afande, si ugukubakira nubwo ari afande, ariko ya byaramubabaje mbega yago afande. Iyo ngo umugore wawe agutindije kuza mu kazi ka leta? Ii. Rebye hakuno, ugiye kumutoza do muhaka tutori. Bo ibyo ngibyo turaba tubireba nyuma. Muhaka to bakunda bareba to. Gukorana. Ego afande. Jitafu, guhera aka kanya ndagira ngo izina Jitafu rijye hasi, ugiye kwitwa Kadogo, birumvikana? Yes afande. Kadogo. Yes afande.